Karangiritse, ariko umva. Nawe ukinaga ibyo biboro, man. Uriya musani namara kumugeza aho ngaho. Gabigwa amafaranga gaho gajaga wagamariye kuri beti sha. Ibintu usigaye urajamo bizagutwika ukuri. Musi uriya mujama ko nagiye kudutindira amazi. Mwihore mu kanya yabajemo. Umva se, nagera aho ngaho ntituma kumushishaho ko turatungusa 50,000. Kwiga kwa byeri hari ahantu. Ntituje munsi y'500,000. 500 nk'ubu araba ajanye. Ngamba nawe bucucu utangiye kuzana amazi. Nusi uramucanga. Ndaja munsi ya Abana bo mu cavoka wowe ushaka no kurata amafaranga, ibaze nazana n'abantu barata amafaranga ari kwigira abantu. Ni 100 nda ukabona polisi iraje, wamenya ko ari umucavuka sha. Ngurimo 50,000, sibyo? Abaturage barimo 300,000. Manje aka kazi ndashaka kuze ndoshaka kuja muri gereza, jewe ndamurengereza kumuca Shama. Amafaranga. Wijije igicucu, igicucu, man, sibyo? Nujuraba igicucu ku isura ngo binakugaragaraho ku mutima, sibyo? Ujuhagararaho wigira umuntu, man, sibyo? Ahubwo nawe ndi kumva ufite akavuyo, sinzi niba. Man, reka dukore zino bora z'amafaranga, man, wimbere ikizamu, man. Uri kubera ikizamu? Nose urujya mubwiye tushobora gutabara amazu abantu. Ngo usohokeshe na nawe. Nose amafaranga bakubona akazaboneka gute? Ntayahomba, man. Fubusa. Ntayahomba da, ntayahomba kugira No. umenyere. Reka nze. Ntayahomba. Dutegereze baze none. Dore naha mwana. Naha mukomere mwa Ndetse mwe mukorera hano. Ndetse n'abana. Amakuru ndi kumva siniyora. Icyaravuga gutyo. Bimeze bite kiriya? Sawa. Sha, amakuru ukumva niyo, man. Nose hari iki se, hari ikindi kintu gikorwa wabona? Amakuru rwose ni akanya ahubwo kaza kwakira. Nshaka kuturirimbaho twinuza, dore mba nkeneye kuturirimbo tw'abageni. Umunsi wese ndabona ari ubukwe. Izi phone yawe ko ndi kubona ifite storage rero. Nta kibazo, ariko shyiraho nta ribi, unarasiba ibyo bifilime biri. Indirimbo za miliyoni zirajahora. Miliyoni yose? Yemwe, ngenda bagiye gucuruza, ngende gushaka ibyo acuranga umunsi w'ejo mu bukwe. Urumva ntabwo nshaka. Ni indirimbo zo mu bukwe ushaka? Indirimbo zo mu bukwe turazigutamo, mwana, nta byaganje. Nshaka indirimbo turiya turirimbo tw'uriya muhanzi bita Inde? Rwamakoma, niba ari Rwamakoma. Wamakoma arahari, n'indirimbo zitwa za shenyako na kanya kuzo zirahari. Izo zose rwose ni indirimbo zihitinze Kwa cyane. Makanyaga se ndi urarebaho mwa? Aya apana Makanyaga. Naho twashyira. Ni izo mu bukwe, urabona. Ahubwo se wambaye icumi rya Jonathan? Ndakundi. Ariko se wowe wagiye ugenda gake. Indirimbo. Gusa ikindi kintu ngiye kukubwira. Iyi ndirimbo za Rwamakoma. Kwa Makoma. Ya. Jama. Indirimbo bita Guheruka Bagisokoza niyo ndirimbo ihitinze mu bukwe hano ntayo dufite, ibyo urabyihanganira. Oya, ntari. Kandi uhanganire indirimbo turagushirira, sibyo? Oya, ndazihanganira, ubundi upfa kubona uturirimbo twiza. Erega nanjye nzajya mbazanira abakiriya nimunkorera neza. Nimunkorera neza nzajya nzana n'abakiriya. Oya, abakiriya ntacyo dushaka, reka tumaze tugukemurire ibyo kumyanga abakiriya nose ntiwumvesheje. Oya, ariko none se umuntu iyo ashimye serivisi aragira Ahubwo kanze umva, kamanze nihagarike, kandi nzangare kubigukorera ariko kugutunganyiriza. Yahagarike, Si upfa kuba wazanye amafaranga se? Zarangiye, mwana, zarangiye. Abana bo mu nzu ushaka. Ukeneye izindi zareba kwanza. Izindi ndirimbo ni iza Israel Mbonyi. Zirahera. Ya. Reka adaheruka gukora arafata neza. Bajama. Kwa DJ Miko wahageze. DJ Miko ushaka ugiye gufatisha iki se none? Turirimbo nyine. Ni uturirimbo ugiye gufatisha utangaye se witwaje ngo? Tuzigara kureba. Wowe mbwira ngo ni Kwa DJ Miko, ninjye DJ Miko. Oya. Ngo wahageze mwana, ntatsatanje, ariko se umuntu usa naho Nshaka ingoma ngomba. Nimba uri gukora wagenda ukaja kubika. Sha bro, nimba ari ingoma aja mu maresitora hano ndo tugira ingoma, twe tugira indirimbo, ntaho tugira ingoma. Naho filime? Filime turazigira. Waje kuzimba. Ushaka izangahe, mwana, ko ndi kubona wowe udasa n'umuntu ufite amafaranga? Ikibazo ndahari amafaranga, ikibazo urazifite nanga ndazi. Ndazifite. None wagenda ukaja kuzimba. Sha. Shamana, abantu b'izi minsi musigaye murakinisha, kandi twari twashyizeho na ka bonus. Nkubwira amafaranga iyo filime ndafatisha ntari wayinyereka. Ntutugore, sibyo? Ko tugiye gukora serivisi y'ibintu byose, ibyo ari byo byose ushaka ndabyadanye. Wahageze ngo wayetumwa ibyo garafure. Ntushobora kuba urakinye n'akazi kuba wicaye mpano. Wari uje gushaka Ni amafilime. Ndashaka iyande. Wawe byarangiye mani, cyangwa kano karimbo karimo wakaguze? Oya, ahubwo nshyiriraho akaririmbo ka Diamond mwana. Hano ndagukundaga David. Oya. Gukunda nde? Njye nkunda Diamond. David mani, kariya karimbo ni dance. Umva mani, nambaye fanta. Reka mwihorere. Indirimbo za fanta ushaka ndahari, tujya kubigukurikirana mani. Ariko mani, kuba najyana itabi riri gukoresha, ndi kubona wowe utari seri. Mujama nayiguhereza. Mbavone wangu yura mutima. Umva. Isha ginde ginde filime izira. Ni igihindi cya bawuba, ni mu Kirangire. Ni ikirangi. Ah, mbwira kode mwishyure. Igiciro si bakubwiye? Oya, Ntabwo mugeze bambwiye. Ugize urufaranga wowe nute. Njye mumbwire kode. Uvugane mwana. Kuba ni menshi. Si yagukemura, si byose yabigushiriyeho? Iyi nabibonye ebyiri. Byose niba yabigushiriyeho, noneho akazi tuvugana amafaranga yawe yagejeje uramupira uratwegera. Yatangiye ino telefone wizi nyiri ibintu bikebuze. Ndari noneho kaze nguteranyirize 20, 25, 48, 100, 80, 100, 200, 300, 600, 700, 800, 900, 500, 600, 400, 1,000,000. 1,500 yo. Ino telefone igira storage nini, ahubwo uri n'umunyamahirwe mani kuko ufite ibintu byose cyane. Uzi ko tuguhaye n'ibiciro byasohoka. Ok, ntacyo, papa ni umukire, ariko nta n'impamvu yo guciririkana, biba byagize. Ahubwo ubwira kode. Yo wahita uyabona. None mwenye mubwira wana. Naze nyimubwira. Eh, ntacyo, yimbwire ntari. 324. Eh, 324. 683. 683. Eh, niyo ngiyo. Reba gaje. Shize angahe? Shyizeho 1,500,000. Reba naje 500 miliyoni. Ni 10. Bwira 079. Merci mani, ndumva tujya turakorana. Merci. 079. Eh, 079, narangije. 80. Eh. 55. 55. 964. Eh. Iri zina ni Eric. Ngo nawe ishyura. Eric. Ishyura ryahageze. Ngahe? Rimwe nangahe? Yaje 70. Eh, reba, ariko indirimbo nasabye ko mwazinkiriyeho udasanga bambeshye. Ehe. Umva mani, uburetse kugenda. Njye ndamara kubishyura, nimurangiza nsanga ibyo mani nabasabye si byo mwabishyizeho. Nyine waba wicaye hano umaze uvuga umaze ungize n'uyu muryango mani, ndi kumva kwishwanira. Filime kuranga ya. Kubwira filime imwe ni 30 agafana. Indirimbo imwe ni senkani, njye banyishije kuri senkani yego wenyine. Oya, ngenda bafungisha pe. Urafungisha abandi. Mwebwe ni gute ngenda basaba indirimbo ntimuzishyireho mukambwira ngo ni Urwaye indirimbo? indirimbo ingahe? Ziri hehe se? Ubu wakubwira ngo uzerekane wazinyereka cyane. Bitove, bitove ni bitove, ni niwe Ubonaho. Yayizi notwe ndi kuzicuranga ziri kuvuga. Hari ikibazo dufite. Notwe ndi kuzicuranga ziri kuvuga nyine, ziri kugaragara, ariko nta ziri kuvuga. Akareka gusakuriza. Umva mani, aho kumva jama. Oya. Uzane mu byipe mubwire amafaranga ndi kubona. Tondeka nze maze nkubwire mani, sibyo? Ucecekera hano. Nguhoreye amafaranga utari kumva mani. Ndimu zikaba zitari kuzireba. Ntiwagira uravuga abantu twagushiriraho. Ariko ntabwo ziri kuvuga, ntabwo ziri kuvuga, ni Abo ufite ikihe kibazo? Wataha mwana. Hanyuma ijambo ryo Gusohora gufungisha urishizemo rivuye ku ki? Ukajya mu ntabwo. Ariko siko mugira akabiri. Kanze zitove niho tuzabona. Ushobora hano kwa DJ Mikwanda uzongera kwakina, sibyo? Kwa DJ Rubyogo sha. Filime nanga. Ugana n'iyi. Naguturikije kwa nyoko nije wakuze. Duhurira hano uri kumbaza kwa DJ Mikobane. Ndo wahabonye, ndo wahageze. Noneho intore z'igiciro filime imwe ni 30. Tuzi mwana, sibyo? Mwe za riboni gira fast. Angahe? Zamaze ngo bari. Komande muje mukina mu mafaranga. Dore nanjye buriya arandeze nk'agakoco. Kugira ngo ni Nziza nk'uko filime nanga. 25, 34, 5000. Ubona amafaranga cyacana, gira fast fast. Bari kumwe. 1000 nawe mani, ndi muje mukora ku bintu by'umuntu. Ukora ku muntu by'umuntu ndahanze ukabona. Mwambaye filime ingahe? Ni uko mbizi. Wasabye byose wese jewe yegeye. Mani. Basa DJ Mwazi yesi. Filime irangira ni 30 mwa. Nakuyombera kuvana ngo. Filime irangira 30, season ni ihendura. Ndabyo wumvage bakubwiriye. Bamwe nka season niba nta mafaranga ufite. Nta mafaranga ufite. Ndagafite, ariko ndabona atanga n'amafaranga rwose. None ubwo urikora mwene ute? Mumanura igiciro. Ushaka kurira? Abahindura muzana. Indirimbo imwe ni 200. Intebe wicaye. None filime zikubujya mwanje 30. Nta mwanya twagwa kwicaramo. Nta ndirimbo wumvishe zitranze. Wagushikira. Umutije mu kweshwa. Dore ngo umwanya. Nta miziki wagiye urumva. Ngayishura 29. Iyo muzifunga. Nta kahumure kamwe ka prophet twateye. Mwayikuramo. Tuyikuramo kandi ari gushusha. Muyikuramo nje nigendere. Ako mafaranga rwose ntabwo ntagisha. Reke gusakuriza umukire njyewe. Sohora kano kagabo kambanire hano. Kandi vuba na bwangu. Yega. Nta mafaranga. Abo yishyuye se? Ushobora gutera akava aho ngaho. Amafaranga nishyura. Uba witonze. Ubu wamenya ko uri umukozi n'ahandi. Uba rero sijyamo. Ushaka nk'abahungu banje ngo Urabona gufungisha. Umva amafaranga ngiye Uba kubahereza. witonze, witonze. Ngiye kubahereza amafaranga 100. Telefone yawe bundije amayinite. Uzi mu muhanda hafi mwana. Bundije amayinite. Jewe abahungu banje nabo ni abakozi. Umutere amayinite. Nshaka nabo nabirukana bagukoze. Umutere amayinite Bari kubwira babwira se 19,000 weekend. Umutere amayinite buzanye. Ngiye kubahereza 25. Kandi ako ni kuri telefone. Zana ngo yereke, zana ngo ushyiremo n'imbere. Wazimbwira zirya. Ntabwo iyo telefone. Zina zana mwana wazindo zaku. Uzi ubwo umurongo arakubura. Ugenda uzashaka uzaza uzanye mu mafaranga. Nzashaka iki? We uri gukinisha DJ Miko uranzi. Abakwanza. Shamani ujua cyane abantu mata. Umva tukiri hano sinakubajije ngo nimba ufite amafaranga. Sinabikubajije. Sohoka ufite amafaranga. Muje muratanga Sohoka inguzanyo. sohoka. Abana ako kabwa ko kabwa. Tazanagaruka gukinisha n'abandi. Akabwa. Ajya wowe ngice amadeni ni bimeze. Wajya nanga. Sije abantu none n'igice nagaragaga kino cyana murambizaga. Uranye buri mugingo wa. Unawagera ba? Abakubye. Mazuna kutora abantu. Wowe bite byawe? Out. Out. Ese nanjye murani. Bite byawe? Out. Imari ndo twaje muri Afurika gukina nawe. Bose uje kurwana. Ano Tuza tubikemure nk'abantu b'abagabo. Uje kurwana. Yewe ndi ingwanyi urumva. Bibaye byiza, Wakinye iyihe? bibaye byiza. Wabireka narabavunagura. Turatuvuna. Ariko uzi umuntu ugukinisha. Aho byose Uzi umuntu oya bro si byo si byo. Uje uragera hano nta ibyo ndagukubitamo n'akantu k'agakoma. Ubwo kubona warahorotse ariko tubabare ni 3000 ujya guhereza amazi. Amafaranga murayamba cyangwa ntabwo muyamba? Eh? Ariko ukamwenyura. 30. Shyira kuri telefone nigende. Ndapfa 10,000 mani. Shyiraho nta kibazo. Bwira Marine kuvunika. Ntabwo nawe agatelefone ndakajyana. Urumva? Kurikirana ingwanyi ahantu nitoreje mu mazi mwe. Kubanza by'amazina ya wawe. Nita Sarafu. Inoti imwe. Mwana mwuga rufaranga. Turi amafaranga ngiye. Mwuga rufaranga yemye mwana. Zo kuri MTN. Nawe urukubita. Ushaka ko dutuhangiriza se? Turi amafaranga mwana. Mwana wicaye. Mwuga rufaranga mwagenda. Ariko mwana muje mukinisha ibintu. Ubu ngubu DJ Miko. None se ufite amafaranga DJ bose bibi. Nakubwira aho ukazana ibintu bye. Ujye sha urakaga wicara wicara. Ate nawe muri manga. Wicara. Wicara twumvikane wana. Si 7000 muri. Ngo tuganire neza wowe. 7000. Ku 7 wari uhembwa angahe hagera? Wenda guhemba amafaranga. Njya ku munsi nakuvuga ngo nzaguhemba angahe? Warangiza kuzaza ni 50,000. 50. Kuramo 7. Kura 70 kumva ni 40. Bara 40. Bara 40 kubera ko urabizi ko nawe ayo. None bitatu Nawe biri oya bitatu biri gusaguka. Nduzi ubonye serivisi utanze ari nziza. Uri gukubita n'abakiriya mani. Ndabakubita sinone. Urareba uko nawe uzagaruka. Utamuhonyera sinose umuntu hasi ari kugukiniraho. Bwira nimero zawe ko ngashireho. Shabro nawe uzi niba uzi umukino. Bwira mani cyane Yose ubundi biba bigiye kuba ikizamu. Nyine Ariko uzi ko iyo bwira nimero zawe nguhe. Iyo ndabagufasha siko byaba bibi. Nyine bwira nimero zawe nguhe amafaranga. Nta telefone ngira. None ubwo. Urayamba mu ntoki. Gereza abandi bakiriya cyane Waje mugabanya kubikuza. Shaka winjiniraho sibyo? Winjinira mani mfite n'utubazo tw'amadeni mani beza franc. Icyo kwishura famille. Ngo noneho mfa kuntu gahunda zimeze. Genda ku mu agent. Ndetse na nimero zanjye. Noneho Yesi abakunzi ba Gitangaza NTV, amahoro y'Imana abane namwe, mwumve ko tubasuhuje tubikuye ku mutima tutabakunda. Uyu munsi rero ndago twaba turi hano mu karere ka Rubavu. Uyu munsi rero twagiye gusura umuntu witwa wa undi ukina kuri TV show ngo Agashakeza Shuwa, ariwo bita Beethoven. Beethoven muraho. Turakomeye. Abakuru. Meza ni meza. Rero icyatumye tuza kugusura, twakubonye ukina ibintu mbese bikadushimisha. Byamara kudushimisha rero byumva ko twa n'abakunzi ba Gitangaza NTV ko twabibasangiza. Uyu munsi rero twagize umugisha tugusanze uri gukora. Uzi ko twagiraga ngo mukunda gukina sinema gusa ko mudakora? Oya ibintu byose turabikora, urabona ngo ubu ndi gutera ibirayi umuti. Kugira ngo mbashe kugezaho abanyarwanda ibyo kurya. Yego. Noneho ndago ari ugukunda kuvuga ngo mutere umuti gusa birangire, mwumve ko barakina bikarangira, no kwishaka amafaranga ibyo nabyo murabikora. No gushaka amafaranga nabyo turabikora cyane. Ahubwo ikintu twabasaba ni ukuja kuri TV Agashakeza Show mukagira ute mukaduforowinga. Tukabaforowinga. Sawa rero twarabaforowinze, niyo mpamvu twavuze ati tugire igitekerezo tuze kubaganiriza, kuko ino channel yacu Gitangaza NTV ni televiziyo yo kugezaho abantu iyobokamana. Twavuga ati si none yo muri gukina na biriya byenda gusetsa, ahari mwibuka gusenga Imana. Ayo turi gukina biriya mbere yuko tubikina tubanza gusenga Imana kugira ngo mu byo turi gukora ibashe kugira ute kutugirira neza, mbese tumanza kuyiragiza ibintu tugiye gukora. Bishatse kukubaza rero ngakubaza ngo mbese ko muri iyi minsi abantu benshi basubiye inyuma, ahari mwewe mwarakijijwe? Wewe twarakijijwe, tugira guca tugasenga, wenda umuntu atatubona hariya akavuga ati bara ntabwo bagira ute ntabwo basenga. Turasenga cyane kugira ngo nibyo turi gukora Imana ibiduheremo umugisha. Yego. Mbese buriya bishatse kuvuga ngo mwewe umugisha muwutega, nubwo muhinga hano turi kubona mufite ibirayi byiza, mwegereye ahantu hari parike y'ibirunga, haboneka amahumbezi, bigaragara ko hano hantu ari heza. Bishatse kuvuga rero ngo none buriya yo muri gukora mwumva ko Imana ariyo ibibafashamo. Imana byose tuba tubiragiza Imana, nta kintu wakora kitarimo Imana. Imana niyo ijya ibasha kutugirira neza, tukareba ko mbese byose tukayiragiza Imana, byose tubiharira Imana. Ihari ese wo rero iyo umaze kubona umusaruro ahari wibuka gufashamo abakene kugira ngo nabo biteze imbere, nabo babeho neza, kuko iwacu hirya no hino hari abantu usanga mu bushaka mugerageza guhereza abantu ibyo kurya. Tugerageza kubahereza, hari abaza turi gukura tukabahereza wenda ibyo kurya, hari n'ababa badashoboye bakaza ati mudufungurire, tukabafungurira. Ntabwo twabyererana ko natwe tuba tubasha kugira ngo Imana ibiduhereze. Ibibahereze. None si ntabwo bishatse kuvuga ngo buriya mubihinga ku mbaraga zanyu, mbese bishatse kuvuga ngo mubikora ku bwanyu, ntabwo mubikora ku bw'Imana. Tubikora tuvuga ati Imana ikaduha umugisha, tugahereza n'abandi bantu badafite ibyo kurya. None bishatse kuvuga rero, Bitoveni, turi kukubwira ngo mbese ahari abantu bagenzi bawe aho muturiye nabo bakunda gusenga Imana? Nabo bakunda gusenga, nubwo atari bose, ariko abenshi na benshi barasenga. Sawa, none nga bagenzi bawe rero batari basenga, bakumva ko bagarukira Imana, bakumva ko bavugana n'Imana, ahari bafashe iki? Ngaho wamaze kubimenya, uvuga ngo nje nubwo ngina hariya ariko ndibuka ngakora, ariko nganasenga Imana kugira ngo Imana idufashe. Abo bagenzi bawe ubagiriye iyihe nama? Nga bariya badakunda gusenga, usanga ari sinzi ibindi byibereyemo. Ngatwe tujya dufata, ngatwe abakozi b'Imana tujya dufata umunsi tugasura ba bandi bagira ute badasenga. Ubwo rero hari igihe tubageraho tukababwira, tukagenda tubabwira, bagera nyuma nabo bakagira ute, bakaza kwifatanya natwe. Ngubu hari abo twabwiye ku cyumweru ejo bundi baraje. Ubwo uranyibukije, hari impamvu bavuze ngo mujye mubaforonga. Nageka ko nagiye kuri channel ya ngo aba ari Bitoveni commentaire, ndabibona, nabonye murimo no guhimbaza Imana, muri no gusenga. Turi no gusenga. Sawa rero, niba muja mwibuka gusenga Imana, mukumva ko mu byose Imana ariyo yabagirira neza, ni kumukomerezaho kandi musenge Imana, mwumve ko Imana izabagirira neza. Nimubona bagenzi banyu batari gukora ibintu byiza, muje mubabwira ati basenge kuko Imana izabagirira neza. Cyane. Sawa, urakoze cyane rero, Imana y'amahoro ibane nawe, kandi ibyo mukora Imana izabaheremo umugisha kandi mukomere. Ikindi kintu nabibutsa gatoya. Yego. Mudufashe musearchinge kuri TV Agasha Keza Show. Mugire ute, mube natwe abavandimwe bacu cyane. Sawa, murakoze cyane. N'abantu badukurikiye hano kuri Gitangaza NTV nabo baje bahagera barebe ibyo bari gukora, bumve barebe ko hari arico muri kubagezaho cyabashimisha, kuko mwavuze ngo musenge Imana, niyo mpamvu twagerageje kuvuga ngo tuze tubarebe, ariko ntabwo tubasanze mu rusengero, tubasanze mukora, ariko gukora ni byiza kugira ngo Imana ije ibafasha kandi Imana ibagirire neza. Murakoze cyane rero, Imana y'amahoro ibane namwe, bye bye.